ibihe byiza mwese mukurikiye BTN TV aho muherere hose mu bice bigiye bitandukanye uyu munsi rero ni ku cyumweru tukaba rero turimo turasoza icyumweru itariki 16 z'ukwezi kwa munani muri kumwe nange Latifa bantegeye rero nk'uko maze kumenyera ni wacu mu bucukuzi bw'amacu bw'amabuye y'agaciro turi kumwe na sendika ya Rewu aho basogezaho byinshi bigiye bitandukanye uko maze kumenya rero ku cyumweru aya masaha saa 10 turi kumwe n'umuvuye muri sendika ya Rewu atubwira byinshi bigiye bitandukanye hari nyamande kumwe na Andre ariko uyu munsi nagiriwe ubundi kumwe n'undi muntu ni nk'aho ari mushyashya mu kiganiro rero ariko byanze bikunze hari byinshi duteganyirije mujya mutubwira ibibazo byanyu bijyanye naho mukora ndetse n'ibyo mukora mukatubwira byinshi bitagenda neza sendika rero yaje kugera gute yaje kubafasha kugira ngo ibyo bintu bigende neza kandi binyure mu nzira igize gute ikeye niyo mpamvu rero batubwira byinshi bijyanye n'amategeko ndetse n'uburyo umukozi ayitabwaho ndetse n'uburyo umukoresha mwitaho byinshi bigiye bitandukanye ikibazo cya covid cyateje akantu k'akabazo hagati y'abakozi n'abakoresha byageze rero no muri sendika ya Rewu ndetse bigera no mu bacukura amabuye y'agaciro niyo mpamvu rero kuri uyu munsi turi kumwe na Deo nguhaye ikaze murakoze cyane nawe rero uratubwira amazina yawe tubwire uturutse he ndetse no muri Rewu bimeze bite murakoze nitwa Musabyimana Deo Gracias ikaze abantu umuhuzabikorwa wa Rewu Rewu ni sindika y'abakozi bakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro yego na za kariyeri mine na kariyeri okay mpagarariye intara y'iburasirazuba Oh, okay, tuguhaye ikaze rero. Tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Kenshi dukunda kuba turi kumwe na Jean Marie Vianney Bwanakweri umunyamategeko ndetse dukunda kuba turi kumwe na Andre umuyobozi. Ariko rero iyo batabonetse kenshi dukunda kuba turi kumwe n'abagiye batandukanye. Nawe rero tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Uyu munsi rero uratuganirira ku bijyanye n'amasezerano y'akazi agenga umukozi ndetse n'umukoresha. Ni ukuvuga ngo mu masezerano y'akazi habaho amasezerano umukozi n'umukoresha bagirana hakabaho uburyo ayo masezerano akora umunsi ku wundi ni ukuvuga ngo ayo masezerano byanze bikunze abari kugira gute abagira ngo ahuze umukozi arakora iki ashinzwe iki ndetse ahuze amenye n'umukoresha nawe ibyo afite ndetse n'ibyo agomba gukora niyo mpamvu rero dawe twaguhaye ikaze ahangaha ni byinshi dukunze kuganiramo bijyanye n'abakozi ndetse n'abakoresha aho batumvikana neza ku bijyanye n'amategeko ese uyu munsi noneho mwaduteganirije iki mu bijyanye n'amasezerano y'akazi ariko agenga abakozi n'abakoresha murakoze yego nkuko mumaze kubivuga nibyo kugira ngo ube uri umukozi ubundi ni uko uba ufite ikiguhuza n'umukoresha yego ikiguhuza n'umukoresha rero nta kindi ni amasezerano y'akazi mugirana yego nkuko bivugwa mu ngingo ya 11 y'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda bavuga ubundi ko amasezerano y'umurimo akorwa hashingiwe ku bwumvikane busesuye hagati y'umukozi n'umukoresha yego wenda impamvu dushaka kuganira kuri amasezerano y'umwihariko ni uko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kugeza uyu munsi abakoresha bamwe ntago barabiha agaciro bafitemo abakozi bakumvikana bisanzwe ku munwa bisanzwe ubundi igihe ashakiye akamwirukana ayashatse akamuha ayo ngayo kuko baba badafite bashingiyeho rero amasezerano y'umurimo hagati y'umukozi n'umukoresha ni ingirakamaro cyane cyane noneho mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ashobora kuba aya masezerano y'akazi ashobora kuba ay'igihe kizwi cyangwa kitazwi kavuga uti tujye kugirana amasezerano mu kazi uzamara amezi 3 uzamara amezi 6 uzamara umwaka cyangwa se tujye kugirana amasezerano y'igihe kitazwi ashobora kuzasiswa cyangwa kuzahagarikwa mu gihe umwe muri twe twabigizemo ubwumvikane nanone ashobora kuba yanditse cyangwa atanditse aha tubyumve neza kuba waba ufite waba uri mu kazi ntago udafite amasezerano yanditse ntago umukoresha yajya kuvuga ngo ntago yaguhaye akazi kubera ko udafite amasezerano yanditse buriya iyo yonje
tukaganira tukavugana uburyo nzakora tukemeranya umushahara ubwo ubwayo na amasezerano kabe n'ubwo yabatari mu nyandiko n'ubwumvikane ubwo tuba twumvikanye tukumvikana icyo nzakora nawe ukanyemerera icyo uzampemba ariko none bikaba byiza kurusha iyo bishyizwe mu nyandiko gusa amasezerano atanditse ntashobora ubundi kurenza iminsi 90 nk'uko biri mu itegeko ry'umurimo uyu ni amezi atatu ubundi byakabaye ngombwa ko iyo mwasezeranye mu biganiro mu magambo buri ruhande rugomba kwitwararika ngo tuzajye kumara amezi atatu twagize gute twamaze gusinya amasezerano yanditse twamaze kubishyira mu nyandiko ibyo twumvikanyeho yego ikindi nanone nk'uko tumaze kubivuga ntabwo umukoresha ashobora kugira gute kukwihakana ngo ntabwo uri umukozi we kubera ko udafite amasezerano yanditse bivugwa ko gihamya iyo ariyo yose yuko uri mu kazi yuko wabaye mu kazi mu gihe cyo gusezererwa itegeko rikwemera kujya gute kubigaragaza kabone n'uko wari ufite amasezerano atanditse wabigaragaza ute se mu gihe udafite amasezerano yanditse kubigaragaza biroroshye hari uko wagiye uza ku kazi ugasinya ku gipande hari uko wakoranye na bagenzi bawe bakagutangira ubuhamya ko wabaye mu kazi hari uko yakohereje mu butumwa bw'akazi kagutuma ahantu ati genda ungurire ibi ngibi ubinzanire aguha amafaranga ukayashakira ibisobanuro ukayasubiza ibyo biri mu ntuza ibyo biri mu bimenyetso bifatika yuko wabaye mu kazi ibyo rero ntabwo umukoresha ashobora kubica ku ruhande ngo azavuge ko atagukoresheje ariko by'akarusho rero amasezerano y'akazi agombye kuba yanditse nanone munuza mu ngingo ya 15 y'itegeko ry'umurimo riteganya uburyo amasezerano y'umurimo ashobora guhinduka mu bijyanye n'imiterere y'ikigo urabona mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro hari igihe abakoresha bashobora gusimburana umwe akavamo umwe akava mu kirumbe cyangwa muri mine akayihereza undi cyangwa akayigurisha undi cyangwa akayikodesha wenda ubwo yayikodesheho amasezerano wenda abakibafite ariko iyo agurishije birahinduka ariko ku ruhande ku bijyanye n'amasezerano y'akazi hagati y'abakozi n'icyo kigo iyo habaye ihinduka ry'imiterere y'ikigo amasezerano y'akazi atararangira akomeza kugira agaciro kayo hagati y'umukozi n'umukoresha mushya afatira hahandi nyine byari bigeze afatayo byari bigeze no kuvuga mu byo umukoresha mu byo abakoresha bahana iherekanya ubasha hagati yayo bagura cyangwa iyo bagura cyangwa bagura cyangwa batizanya uko byavugwa cyose hagati y'abanyemari ubuyobozi bugaheruka cyangwa structure igahinduka ni ukuvuga ko mu byo amuha amuhereza n'amasezerano y'akazi y'abakozi akaguma kuba valide akaguma kugira agaciro akagumana agaciro kayo iyo ntabwo bivuga ngo ugomba y'umukoresha mushyashya mu gihe ndaza nishyiremo abakozi banjye cyangwa se amasezerano nkamufite tuyagiye gute tuyasese oya agumana agaciro kayo kugeza igihe azarangirira nanone ikindi iyo tugiye mu ngingo ya 16 bavuga ko amasezerano y'umurimo adashobora kwimurwa umukozi atabyemereye habamo tuvuge wenda uburenganzira akabivuga tuvuge wenda niba umukoresha mushya yinjiye mu kigo agashaka kugira ibyo ahindura bijyanye n'imikorere y'abakozi cyangwa imitunganyirize y'ikigo bitewe n'uko ashaka kujya gute ashaka kubijyanamo mu buryo bimubyarira inyungu icyo gihe iyo ashaka kugira umukozi ahindura ntashobora kumuhindura cyangwa ahindura amasezerano ye atabanje kubiganiraho n'umukozi
ngo umukozi abyemere kuko umukozi niwe mugenerwa bikorwa ya masezerano nawe aramurebijana kwijana agomba kuyagiramo uruhare ubu uyu mukozi atabyemeye muyandi magambo ubwo haba impamvu yo kujya gute yo kuyasesa icyo gihe umukoresha akamuha ibijyanye no gusesa amasezerano nabyo batajya batanga tuza kuza kugaruka batajya batanga iyo basezereye umuntu agenda nkaho yari umujura cyangwa se nta kintu yaravuze ibyo rero ibyo byose biba biteganyijwe mu itegeko ry'umurimo yego uburyo amasezerano aseswa mu gihe uruhande rumwe rushatse kuyasesa yego ikindi nanone tuvuge nk'ibi nk'ibi byabaye muri iki gihe tuvuyemo cya COVID-19 abantu benshi babaye affected cyane abantu benshi byabagizeho ingaruka nyinshi cyane ariko ubundi muza mu ngingo ya 21 y'itegeko ry'umurimo ubundi birasobanutse neza ko iyo habaye impamvu z'ubukungu yego umukozi ntashobora gushyirwa mu gihe cyo kudakora ku mpamvu z'imirimo mike inshuro irenze imwe mu gihe cy'amezi atatu no kuvuga iminsi 90 no kuvuga ngo iyo habayeho chômage technique ni chômage technique umukozi yemereye kujya muri chômage technique mu kingana iki mu gihe cy'amezi atatu iyo abaye ane ubwo bisaba ko umukoresha amuhamagara bakongera bakajya ku meza bakaganira kuko iyo abaye ane cyangwa atanu aba yamwirukanye ubwo aba yamwirukanye icyo gihe iyo amezi arenze atatu impamvu z'igihari umukoresha atumaho umukozi akaza bakaganira bakareba uburyo bagiye gute bakemura ikibazo. Noneho rero mu gihe cya COVID-19 habaye ikibazo cy'uko byaje bitunguranye. Tariki 21 z'ukwa gatatu habayeho COVID imirimo yose irahagarara. Mu tariki 25/7/2030 zagiye kugera abantu benshi bahawe amabaruwa cyangwa se bahawe messages zibabwira ngo mwe muretse kugaruka ku kazi ikibazo cy'ubukungu ntikimeze neza. Ntakubwiye ngo azakugarura ryari ntakubwiye ngo akira ya ugenda ugiye ntakubwiye ngo chômage technique ihagaze kuri uru rwego ntibizashoboka bohereje abakoresha abakozi mu nzira mu kazi baragenda mu gihe cyo kugaruka mu kazi benshi ntibagarutse kubera iki bari bafite amaretre yageze gute adasinye afite letter zidasinye bari bafite bamwe nta nizo bari banafite abandi nta kintu bari bafite kibarengera ugasanga abantu akenshi babigizeho babaye victime cyangwa byabagizeho ingaruka ese mu mategeko arengera umukozi aho ngo bivuga iki nibyo koko nk'uko ubivuze iki cyorezo cya COVID-19 cyaje gitunguranye cyatunguye isi yose ariko n'u Rwanda nabwo cyararutunguye ni kuvuga nubwo hari aya mategeko hari ibitegeko yego byabaye ngombwa ko hafatwa ingamba zidasanzwe kuko twa tugiye mu gihe kidasanzwe urumva umukozi ntayemerewe kuva mu rugo yego kubera COVID yego umukoresha ntayemerewe kuva mu rugo kubera COVID yego umukoresha nta bundi buryo yari afite bwo gutumaho bwo kujya mu kubiro ngo akoreshe inama yego icyo gihe birumvikana hagombaga gukoreshwa ubishoboka kugira ngo abakozi bamenyeshwe kuko byaratunguranye cyane pe nta bundi buryo abakoresha bagombaga kubyitwaramo ngira ngo ni naho sendika y'abakozi rewo kimwe n'indi sendika n'izindi sendika muri rusange zishishikariza abakozi n'abakoresha kugira ibiganiro yego hagati y'abakozi n'abakoresha ubundi iyo bigenze gutyo nyuma yuko icyorezo kigabanyije ubukana ariko tubyita kubera ko n'ubundi kiracyariho yego bagombaga kujya gute guhamagara abakozi bakabaganiriza icyo ni kimwe yego ikindi noneho uvuga gute ntabwo abakozi bagiye baza ari bakeya
abandi bakaguma mu rugo. Eh bavuze ngo haze 50% 50% rero nakavuga ati murahitamo iyo 50% mushingiye kuki? Kuko turaza kubiregeraho hari ikintu gishingirwaho kureba babandi beza baza kuzogoroka mu kazi. Ibyo turaza kuza kubigaruka yego. None no kubagarura babandi nabo ntago bagarutse. Kuko abagiye burya muri chômage technique ntibagarutse haje abandi bashyashya. Okay. Icyo niho havukira ikibazo rero. Yego. Iyo umukoresha gusezerera abakozi kubera iriya mpamvu ya COVID 19. Yego. Byo ni ikibazo rusange biri ngombwa. Ahubwo se mu kugaruka bagarutse gute? Yego. Numva ko turemeranya neza ni uko hagomba gukora abakozi bakeya kugira ngo bahane intera mu rwego rwo gucungana n'iki cyorezo. Yego. Ibyo nta wabirwanya. Aho biza kubera ikibazo nuko umukoresha yaba yarasezereye umukozi yajya kusubukura wa mwanya we ukenewe ntamutumeho yego akazana undi mukozi yego icyo cyo kiba kibaye kandi wa muntu none kumukoresha wa muntu none wagiye yasezereye nta contrat afite yanditse ugarutse agarutse nawe nta nyine agarutse nta contrat afite wawo ndi kuko nta hantu no kuzajya no kurega no kuburana no kuburanirwa n'iki birangiye asigaye hagati nta kintu bivuze. Iyo bimeze gutyo iyo umukoresha yarafite umukozi akamuvanamo akamusezera kubera impamvu z'ubukungu ko COVID yateye impamvu cyari kibazo n'ikibazo cy'ubukungu ni crise économique puissance byo birumvikana byo turabyemeranyaho none kugira ngo azamugarure muri ba bantu babakozi bakenewe kuko bibanze 50 beza 5% cyangwa se bitewe n'umubare ushoboka bitewe n'imyanya y'akazi ashaka gukora yibanze mu gihe abandi bategereje akavuga ati uyu muntu umusemo arabikwiriye iyo afashe uyu mwanya ugo w'akazi waye warurimo umukozi akamugumisha mu rugo akazana undi mushyashya icyo gihe abakoze amakosa icyo gihe abakoze amakosa icyo gihe umukozi afite uburenganzira busesuye bwo kubaza uburenganzira bitabivugwa ko umukozi yasezerewe mu buryo bunyuranyije n'amategeko icyo gihe umukozi yiyambaza inzego zibishinzwe ngo nabashinzwe umurimo arimo abagenzuzi b'umurimo ariko noneho natwe iyo ari ikigo kirimo sendika icyo gihe tumufasha gukurikirana umukozi akajya gute agasubira mu kazi cyangwa agahabwa ibyo guhabwa nimba yasezerewe mu kazi gusa kugeza ubu nta mukoresha turaganira mu bigo dukorana ngo avuge ngo uyu mukozi ndamuha ibyangombwa bye agende kubera ko ntari mukeneye abo twagiye dukorana kenshi baramugarura wenda akavuga wenda ko atarasobanukiwe n'amategeko ariko akamusubiza mu kazi ariko iyo bitagenze gutyo umukozi aragera gute afatwa nk'uwasezere mu buryo bunyuranyije n'amategeko akamuha ibijyanye no gusezererwa bitegwa n'amategeko bitakunda akaba yajya gute akaya yagezwe mu nkiko ibyo umukozi rwose abifitiye uburenganzira. Okay. Nimero rero ni 0768 6 5 0 3. Mukanya ndatangira gufata telefone ndetse murohereza n'ubutumwa mutubwire mwebwe aho ngaho muri umunsi ku wundi ese akazi kanyu gakurikiza amategeko n'amabwiriza bijyanye n'amasezerano y'akazi agenga abakozi n'abakoresha. Turakomeza n'ikiganiro mukanya ariko ku murongo wa telefone ndabona hari umuntu ushobora kumwitaba nawe akatubwira uko abyumva. BTN, hello? Hello? Oui. Mwiriwe neza. Uri nde? Uherereye he? Yego. Ikibazo cyawe rero cyane n'insanganyamatsiko turi kuganiraho ni ikihe? Ah,
Yego. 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 Urakoze cyane. Ukorera hagana he? Ukorera hagana he? Okay. Sawa ntacyo ntacyo. Okay. Ikibazo cy'ikirumvikana aragira ati kontra zarangiye mu kwezi kwa kabiri. COVID iza mu kwezi kwa gatatu kujya kurangira. Kontra niba zararangiye mu kwezi kwa kabiri bikagera mu kwezi kwa gatatu kurangira hafi kwa kane batarahabwa izindi kontra icyo wenda ni ikosa wenda umukozi yaba yarakoze COVID ije bahabwa ya chômage technique y'amezi atatu nabwo ariko bayibandikira mu kwa gatanu bivuga ngo bari butangire mu kwezi kwa munani ari uku nguku turimo noneho kwezi kwa munani bari gutangiriramo nibwo bahise bahagarikwa ku kazi kontra zabo zari zararangiye mu kwa kabiri barinze bagera mu kwa munani batarahabwa izindi kontra mu kuvuga rero ngo abakozi basubire mu kazi abo bahereyeho mu guhagarika niba andi kontra zabo zarangiye mu kwa kabiri ati aho ngaho nta kosa umukoresha yaba yarakoze murakoze arakoze Eric yego nibyo koko ari umukozi ari n'umukoresha bose babigizemo uruhare yego tikubera iki birumvikana ko iyo kontra irangiye ubundi umukoresha abagomba kugira gusinyira indi yego icyo ni kimwe ku ruhande rw'umukozi iyo kontra irangiye nabwo akabona akomeje mu kazi nabyo biri mu burenganzira bwe bwo gusaba umukoresha ese tuzakomezanya dukore muri buryo tuzakomezanya dusinye andi masezerano ko ngiye ngi nkeneye gukomeza gukora akazi ko nyigakeneye cyane ko nawe bigaragara ko akazi kagihari yego icyo gihe bose bagombaga gute kwibukiranya bagomba kubiganiraho kuko ngira ngo abakoresha nabo akenshi bafite inshingano nyinshi rimwe na rimwe kugira ngo azibuke ko wita asinyisha umukozi bikunze kujya bite bikunze kwibagirana bikatugite ko ari kwibagirana ko bikamurengaho gatoya rimwe rimwe ata umukozi atagize uruhare ngo amwibutse birangira rimwe na rimwe bisubiye muri kakavuyo ko gukora badafite amasezerano agakora n'amasezerano afite aheruka cyane cyane ko umukoresha wabavuga ati ibyo byose umukozi ndamukene ari gukora kandi ku kwezi kontra yaba yisinya kontra mbere ku mutima nzamuhemba nzamumusinyira bitewe n'intuza n'inshingano nyinshi baba bafite mu gucunga ibigo byabo yego ariko none amezi atatu ararangiye yego umukozi bamuhaye ibaruwa imusezerera yego bitewe nuko umukoresha yubahirije ya minsi 90 ntakosa agize gute ntakosa arimo kubera ko n'umundi kontra ye yarangiye mu kwa kabiri okay kuko amasezerano yageranye yararangiye basubira mu masezerano
y'ibiganiro kandi ayo masezerano yanabaye muri covid nta kazi kari gahari keretse wenda yavuga ati twakwezi kwa kabiri nubwo kwarangiye iminsi nakoze ntago yayimpembiye aho kwere ko mfite amafaranga cyo ndiyo cyari kuba ari ikibazo yagombye kujya te yagombye kumwishyuza kandi umukoresha nawe akamwishyura kuko n'uburenganzira bw'umukozi ariko niba yaramuhagaritse ari amezi atatu akiri mu mezi atatu yego y'imisi myiza imisi ya chômage technique umukoresha na kosa arimo yashowe yarangije amasezerano yarangiye mu kwa kabiri icyo nabashije kumvamo amasezerano yarangiye mu kwa kabiri mu kurangira mu kwa kabiri covid jemo aravuga atawe naba ndetse kuyabaha nkareba hano ibintu bigana ndasinyisha abantu ntazabahemba icyo ngicyo arakireka noneho bigeze mu kwa gatano bati muwe muje muwe mutegereje bya chômage technique bayitangiye mu kwa gatano nabwo itangiye mu kwa gatatu yitangiye mu kwa gatano bivuga ngo Eric kuva mu kwa gatatu kugera mu kwa gatano nta contrat yarafite ahitajya muri chômage technique ayijyamo nta contrat afite chômage technique yagiye kurangira atakiri umukozi noneho chômage technique umukoresha we yayibaze guhera mu kwa gatano bigeze mu kwa munani aravuga ati arabasezerera yarabakinnye rwose urumva ko umukoresha yasomye itegeko areba no kubaha kontra mu kwa gatatu harimo covid atazabona yabishyura cyangwa se wenda atanabakeneye ako kanya arabanza asa n'uwigize iminsi imbere ariko bamugane mu mategeko niba kontra yari yarangiye biragoye kuvuga ko nabo bari mu mukoresha ari munze rwose kirumvikanye arakoze cyane Eric BTN allo okay, numero rero ni 0786 86 5 0 6 ni ukuvuga ngo turi kuganira ku masezerano agenga umukozi ndetse n'umukoresha hari ibibazo mwaba mwagiye muhura nabyo umunsi ku wundi ariko nanone bikaba ngombwa ko tubiganira mu mategeko we boss ubyitwara mute nayo mukozi ubyitwara mute BTN allo oui, urinde uherereye he? Yego gabanya volume ya televiziyo yawe. Yego kuri BTN TV wahageze? Yego. Yego. Ariko kandika ko bizarangira mu gihe cy'umwaka. Yego. Yego. Noneho nyuma yaho ukajya kubona ngo azarangira mu kwezi kwa murayi n'ubundi. Ukaba ugasanga y'amezi 12 y'umwaka ntarimo. Icyo gihe ibyo ukabyereka umukoresha ariko ntacyo cyabikoraho kuko akazabihindura bikabera gutyo. Ese ubwo biba bizagenda gute ubwo wakora iki? Yego ariko agatuko kwezi atagishimo ntabashikiragira mu bego baramezi agashizeho ngo izarajya mu kamunani kandi ese kari umwaka ugasanga mezi 12 ntarimo cyo gihe babisobanukira gukora ku mategeko watubwiye ko amazina yawe witwa nde Jean Claude ni ukuvuga ngo turi mu kwezi kwa munani bose aguhaye kontra avuga ati izatangira mu kwa cumi izarangira mu kwa munani k'umwaka utaha kundi mwaka none se ubwo barumva amezi 12 arimo wese iyo ugiye kuyisinya ukabanza ukabara ubona 12 yuzuye koko yego noneho ukabimugaragariza yego ukabisinya ukanabimugaragariza yego ugakomeza kumugusa nta gihe cyabikoraho ariko warasinye reka tubaze Deo twumve icyo atubwira nanjye mfite ukuntu mbitekereza ahubwo ngubwo ariko reka ndabanza agusubize ubundi nawe wumve ukuntu bigomba kugenda arakoze Jean Claude nk'uko twabitangiye tubivuga ni uko amasezerano y'akazi hagati y'umukozi n'umukoresha ashingiye ku bwumvikane yego
icyo cyo ni ihame bwa bwumvikane aya masezerano abafite ibintu akubiyemo aye bya byo byagira amasezerano afite ingingo zibagiye icyo ngomba nka boss n'icyo ngomba naranye nk'umukozi niba amasezerano azamara umwaka umwaka n'amezi 12 12 rwose meza birashyika ko umukoresha ashobora kwibeshya mu kubara amezi ni ibintu bishyika kuko birashobora turi abantu kwibeshya bibaho noneho umukozi yashishuza neza agasanga kugira ngo abe amezi 12 na amezi 8 yego icyo umukozi akora nk'uko Jean Claude yihutiye kubikora abimenyesha umukoresha mu nyandiko umukoresha agashyiraho umukono ku ibaruwa ko ibaruwa ayibonye iyo amezi cyagiye cya kontra kirangiye umukoresha ataragize atarabikosoye umukozi yemerewe kumubwira ati ariko nubwo uvuga ko amasezerano arangiye amezi 8 niyashize ntahagara amezi 12 haracyari amezi 4 kandi narabikugaragarije ko mu mezi twasinyanye agize umwaka ntabwo umwaka ugizwe n'amezi 8 ugizwe n'amezi 12 kandi nta kintu mwagize gute nta kintu mwabishubijeho ko mutarabishubijeho rero kandi naberetse nuza ikosa ntabwo ari ikosa ryanjye yego icyo gihe ibyo byose uko bigenda kose umukoresha arabyumva akajya gute akubahiriza ya mezi 4 asigaye aba mugomba n'ubundi umukozi iyo atabikoze iyo atsimbaraye ubwo bifatwa nkaho asezere mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera ko igihe basezeranye kitari cyarangiye ntabwo yavuga ko amezi atu yuzuye kandi umukozi yaramweretse ikibazo kiri muri kontra ntagikosora akakimwereka mbere icyo gihe rero umukoresha ibyo byose amwungiraho ya mezi yatsimbaraye kuko abakoresha rimwe na rimwe babigira iturufu bati nibeshya n'ubundi ntago mwiyumvamo neza nzamugira gute nzamusitura ameze narangiye icyo gihe rero bita bifatwa ko yasezeye mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera ko amasezerano ye atari yarangira ntago yakwitwaza ko igihe kirangiye kandi kiba kigaragara ko kitararangira ikintu rero nshaka kuvuga kuri Jean Claude ni kimwe hari ikosa abakozi dukunda gukora kuko nanjye ndi umukozi kamwe ngo unyohereje amategeko unyohereje ibintu unyohereje dokima unyohereje kontra ukayisinya udasomye ukayisinya udasesenguye ntihandi uzabona kubwira ati buretse nzasinya ubundi umubosi mwiza kubwira ati akira aya mategeko y'akazi n'amasezerano mbahaye icyumweru uyasome aho utumva ubaze aho bibangamira uburenganzira bwawe ubaze niba ari igihinduka hari igihe baguha amasaha udashobora kuba wakora amasaha 12 ku munsi ntiwayabasha hari uvuga ati ngenda yabasha niba muzabimunyuraho experimentele mu kazi y'impembero 1000 ku munsi ni cyinshi nta kivunike cyangwa se 3 aho ngaho ugasanga harimo kumvikana n'umuntu ariko nimba narasinye ya kontra ntarabanje gusoma ku bw'amahirwe yanjye make bosi wanjye akazavuga ati ibi nanjye ndabigenderaho kuki yabisinye ndagumya mu mugore y'amezi 8 araba arimo ararangira ari buhitemo gusinya kontra y'umwaka utaha cyangwa kugenda ane nkayarya kandi mbara nkaho yageze gute yasinya umwaka ni ukuvuga ngo nanone kwihutira gusinya ufite kuyisinya ukayisubizayo ya kopi wasigaranye ugasanga irimo ikosa kandi zamugeze mu kaboko ba bose bagira amanyanga ndabizi afite kukabona neza agakopi kaje gasinya katanasharatuyemo akavuga ati ibingibi nanjye ndabanza mbitekerezeho mbare neza ariko ugasanga wa muntu abiguyemo gutyo abikoreyemo nyine kuba yamubindikiranya urumva ntabwo yamubindikiranya kubera ko aho yamubindikiranya ketse umukozi yarabibonye ntajya gute ntihutire kubivuga ati ariko mu masezerano twagiranye afitemo ikibazo yego kandi akabikora mu nyandiko kugira ngo asigarane kopi ejo umukoresha atazavuga ati ariko ntabwo ugeze ubimbwira no kuvuga ko wabyemeye ubivuze nyuma y'amezi abiri bwo rwose ntabwo uba wabyemeye nubwo ngo iyo wandikiye umuntu ntasubize ni ukuvuga ko ibyo wamwandikiye aba yabyemeye aba yabyemeye yatakwandikiye ngo agusubize ati ariko
wenda ni nje wibeshye ntabwo navuze amezi 12 nashaka kuvuga 8 ubwo nayo ngayo ubwo nayo ubwo niho mugira gute musoro mu biganire ariko iyo iyo mwandikiye umwereke ikibazo te hari amezi 4 abura nta gusubize ubwo nuko ko aba yemeye ko ayo mezi 4 ayagiye gute yego ayemera okay aho ngaho wenda byaba byumvikana ndumva gisobanuka okay ku murongo wa telefone BTN allo oui Mlao mla kome. Yego. Urinde uherereye hehe? Mu karere ka Gatsibo Iburasirazuba umurenge wa Ngarama. Amazina yawe ninde? Ni Yitegeka Emmanuel. Manuel, ikibazo cyawe ni ikihe? Yego wawe. Yewe. Tubwire. Ane subwo ko cyarangiye twagiye mu masezerano y'akazi ya ba boss n'abakozi ubwo turabigenza dute Eh n'abakozi okay none rero Ye aho ngaho Yego bimeze bite Yego Okay. Ibyo bihurira he rero n'amasezerano y'akazi? Turi kuganira ku masezerano y'akazi y'abakozi n'abakoresha. Ese wowe aho wakoze wari ufite amasezerano y'akazi? Ese abo ngabo bashuti bacyanga aho ngaho ukora ubu ngubu mufite amasezerano y'akazi? Ese nimba muyafite arakurikizwa? Amasezerano bakaba yasesa umwe agakora icyo yifuzaga undi nawe agakora icyo agomba kwifuza ako kanya rero gaca mu mucyo batagombye kujya muri leta ngo barajya kuburana yego igitekerezo cyari icyo ngicyo murakoze imana ibahe umugisha urakoze cyane rero nawe Uwiteka akurinde mu butumwa rero mushobora no kohereza none kuri iyo nimero 0786686503 uya ati mwiriwe twebwe abakozi bahembwa n'ibigo by'amashuri turatabaza Minisiteri y'uburezi ngo idufashe inzarira twije atagashahara karaheze karahageze none abakodesheje nabo bari kwirukanwa mu mazu rwose mudufashe icyo tugarukaho mu kanya aho abakorera ibigo bitari byatangira ubu ngubu gusana amakazi ibintu bitoroshye Allo BTN oui zamura ijwi twumvikane Allo turakumva Yego. Zamurijwe. Yego. Inyenyeri. Yego. Ehe. Uti? None. Okay. Witwa nde? Hello. Jean-Pierre, ok, urakoze. Jean-Pierre. Ok, urakoze cyane Jean-Pierre. Oui. Turakumva.
Yego twabyumvishe. Okay, Jean Pierre rero ikibazo cye n'icyo. Mhm. Arakoze Jean Pierre. Yego. Avuga ko bakoreraga company y'inyenyeri. Mhm. Iza guhagarara. Yego. Ihagaze ariko ihagarara atishyuwe imishahara ye yose niba ariko ikibazo nacyo. Ngiye nvuga ko numvise. Mhm. Mbyukuri ngira ngo mu mategeko y'umurimo nagenga iseswa y'ibigo cyangwa se y'ibigo byagize ikibazo bundi mbere yuko ibigo biseswa mu bintu by'ingenzi byihutirwa nuko bagomba guhemba abakozi babakoreye. Niba twa dufite company bikaba ngombwa ko igwa mu gihombo runaka niko birashoboka ibintu bishoboka mu bintu babara mu bintu bihutira gusubiza icyambe babanza kwishyura imishahara y'abakozi ibindi bikaza nyuma mbere yuko bagabana. Yego birumvikana nyine ni cya kibazo cy'abakoresha akenshi iyo abakoresha bahuye n'ibyo bibazo byo kugira byo by'igihombo aho kugira ngo abanza gukemura ikibazo cy'abakozi yakoreshaga abanza kwireba ku nyungu ze ati nange njyewe ndasigariramo aho ko njyewe nahombye namwe ni muhombe ariko ntabwo ari ku itegeko ba bantu bawazanye bakoresha ubumeze nk'aho uri umubyeyi wabo uwo ba victime ariko bo bakagera gute bakaba babona icyo bagomba kubona cyane ko ari nabo baba barimo baranakora binjiza ya mafaranga. Naje gusanga kugira ikirombe ni kimwe no kugicukura ni ikindi abandi rero bacukura cyakirombe bakora yamabuye bakora bacukura amabuye y'agaciro bariya nibo ni nk'ari bo ba boss bawe kuko batabikoze ntago wabona ntago wabona nuza amabuye kugurisha waye kura yese gare bara bagomba kuyacukura niyo mpamvu rero iyo abaye kibazo muri company igahomba cyangwa igahagarara ku bindi bibazo yihagaze izajya gute izongera gusubukura ubarizwa rya tegeko yego rya mezi atatu ukabashyemo shamaje tekinike ariko kondisiyo ko bazagaruka kuko ufite kutsemo shamaje tekinike ntuzanangarure kandi cyagiye namaze ntegereje akazi ndagwa narabonye kandi ahandi ariko icyo gihe nuza ushobora kubashyira muri shamaje tekinike ikarangira byanze nabyo birashoboka. Iyo birangiye byanze nyuma y'amezi atatu urabahamagara ukabereka kuko ikibazo kimeze mukajya gute mugasezeranaho neza mugasisa amasezerano. Ikintu gikunda kugora aba bosi ni kimwe ndavuga abakoresha ni uko batatubwiza ukuri mu gihe ibintu bitagenze neza. Buri ufite kuvuga uti dore iki cyarahombye imbere n'inyuma nta n'ikintu twaramiramo ni mu njyana no mu nkiko mukajya no kumfungisha bazamfunga amaremo icumi ntaho nzayavana. Ariko nanone iyo umuntu ufite amasezerano ya hafi ya ntayo y'amezi umunani kandi yakaba imyaka amezi cumi n'abiri byarangira nanone umuntu ukamushyiramo shomaje tekinike yemeze nk'aho idashoboka cyangwa itumvikana byanze bikunze nanjye sinakumva nazakugezayo. Rero turakomeza dusobanurire uyu Jean Pierre kuko yavuga ati mwangira inama ki ko umuntu yanyambuye atanyishyuye amafaranga yanjye. Yego ikintu cya mbere azamusaba kumwishyura kandi turasaba nuza turashishikariza abakozi ibintu byose bijya bikorwa mu nyandiko twandikirane ako umwandikire agusinyire ko ibarwa ayibonye umwibutse kugeza igihe azajya gute azavuga ati simbishoboye akwihorere ujye mu nzego zibishinzwe ku mugenzuzi w'umurimo ariko ufite cya gipapuro. Ni ukuvuga iyo ari ikigo kiri muri sendika kirimo sendika icyo gihe ikibazo turagifata tukakigira icyacu tukagenda tukaganira n'umukoresha tugenda mu izina rya wa mukozi tukaganira n'umukoresha se umukozi kuki mutamwishyura mwarahagaze niba mutazagiye gute niba mutazongera gukora ni mu musezere mu buryo bwemewe n'amategeko ahabwa iby'amategeko amwemerera. Yego. Niba mutegereje niba ari muri amezi atatu ni mu muhembe amezi ya mbere yakorewe kugira ngo ategereze. Yego. Iyo bitageze gutyo bitagenze gutyo. Iyo yinangiye
icyo gihe tujya gute amategeko n'amabwiriza birakurikizwa bitabazwa yego amategeko okay turimo rero ubwo rero namubwira ko yandikire umukoresha hanyuma atazamusubiza akabigeza ku migenzo z'umurimo akabahuza okay reka rero twitabe umuntu wanyuma kuri telefone tugana no ku musozo okay BTN allo allo oui. Allô. Tu racontes, vous rendez heureux les gens. Niwe neza. Manuel. Yego Manuel. Gavanya vous dit ma télévision ya Manuel. Yego. Yego. Ariko akaba ashaka gukurikiza ko ashobora kumbarira wa mushahara yashyizeho wo muri COVID. Hello. Niba yenda agomba kuma inherekeza cyangwa akabara amakonji ugasanga ya makonji nayo arayabarira wa mushahara w'ukwezi kumwe. Hello. Yego. Yego, turakumva? Yego. Amara mambare zo mutuma rwa etaho bigenda bite? Okay. Mambare zo mutuma rwa. Yego, nakumvise. Ikibazo cyo cyumvikana. Umukoresha guhaye bisubika by'amasezerano. Okay twamwumvise rero ikibazo cy'ingira ngo rero tugana ku musozo uramusubiza mu buryo twihuse kugira ngo tutamara iminota y'abandi bigenda bite okay arakoze Manuel uri kicukiro ubundi ntago amasezerano y'akazi apfa guhagarikwa gutyo atatanzwe integuza yego icyo cyo acyumve mbere yuko usezerera umukozi ugomba kumuha Ineguza. Nkuko nanone n'umukozi nawe ushatse gusezera ku mukoresha. Ateguza. Nawe agomba kumuha integuza kugira ngo umukoresha yitegure. Ibindi byose avuze ari kubarirwa bigomba gushingira ku masezerano y'akazi bagiranye atarayo muri COVID. Hamya ko nta muntu basinyishije contrat muri COVID. Ariko we icy'amahirwe amahirwe atubwiye ko bari bafitanye amasezerano yego bamaranye imyaka we basanzwe bafitanye amasezerano ariko n'umukoresha aza gushya imishahara hagati muri COVID kugira ngo none niyo ashaka kumubarira bimeze nk'idolari iyo ryazamutse ryabanutse oya ariko bimeze umukoresha azajya gute azagendera ku mushahara uri mu masezerano bavuganye ku mushahara uri mu masezerano y'akazi niwe azashingiraho amubarira biriya byose yego
ibijyanye n'integuruza bijyanye n'imerekeza bijyanye n'ama n'ibiruhuko by'umakonji kimwe byose azashingira kuri ya mushahara uri mu masezerano y'akazi ntago azashingira ku mushahara kuri current situation. Ngira ngo rero ibyo ngibyo birumvikanye ngushimire cyane nivuye inyuma ku kiganiro rwose ugejejeho nshimira n'abaduhamagaye ndetse namwe mwadukurikiye mwitesekeye muri abagaciro kuri twe dewe rero urakoze cyane cyane kandi nifuza yuko n'ubutaha uzagaruka tukaganira ibi rero bihoraho by'amategeko ya hagati y'abakozi n'abakoresha benshi ntituyumva ababosi baje ntibayumva ntemba nayakurikiza ariko byanze bikunze tugomba kuzayamenya tukanayakurikiza kugira ngo iminsi iri imbere y'umenya ngo bosi ndamugomba iki na warangomba iki niba ndugenda ngende neza niba ndi runasigara nsigare twumvikana ibyo ngomba kumukorera reka rero mbashimire kubo twaganiriye mwese uko turi kumwe yuko ikiganiro naho ubutaha ku cyumweru saa kumi nimwe ashobora kuba ari ngewe cyangwa se kumwe n'umugenzi wanjye ashobora kuba ari Dewo cyangwa se ari Andre cyangwa se ari Jean Marie birashoboka sendika nini nk'uko na BTN ari nini tuguhaye ikaze kandi tukwifuriza yuko uzagaruka naho utaha namwe ndabashimiye urakoze cyane mugire ibihe byiza rero ciao.